tanu mungu ya chunziza ya wapangai warukuru niwe kaneza mjishituwa shoje umugura mze suna washizi ni mjaura nje mvuganwa yari kuchira ndevu adie gura na mupangai wa mupangai ujende kukamoto umu sekirite wimi narambega mkoga wa mutako kandi niwe ya gara gaya avasporo wala hanumumni jima bafu nzinguni ni mupangai mushashi mupangai Kevin ngo ni Kevin Chivaruma ndetu mkoga Natasha nawe haribijole ya panze na mze ganwa gamunechiro mugure we wana mara kuzani wimi nyetu azamu hemba nga zamaramiza tandata tishurinsu. Aha, inkuru yacu irimo byinshi. Niba uri mushyano rero, wowe uratanyirana n'igice cya mbere ariko kandi kana kuri subscribe, utumananye igihe urabizi. Ni mabara yose bigiye gutumba kugira kwere muri prof. Ibuka like, comment n'ibindi bishoboka kugira ngo tukomeze natwe tugire ko haje. Ngindi kirimo witonda orange ya kadasoka. Uwe mushyashya gubganiza hano tawagira ibihe byiza kwere. Ikase. Nibyo tugize muri gatano muri kane umugabo wa Mamadu mama Kesi nyine uyu mudamu wa bwanwa yari yamutumijeho nyuma yuko amafaranga yo kwishyura inzu nyine ngo abamunzi ihenze bitewe n'umushahara yinjiza umugore ngo nawe mugira inama ngo akodesha ahantu heza ariko nyine biramugora muri uko kumugora rero umugore wa muze bwanwa yabonye ko nawe azajya mwungukamo akamuhamagara nk'ahantu bikaba byaguruka nyine nawe akumva uko bimeze agaca umuntu ege nyuzi uyu papa Kesi nyine akaba yamujyana nk'ahantu muri hoteli bakabigurutse iyi ni gatano rero. Mugiye mabuja nyiri igipangu rero mama mwaju yaramaze igihe ashakisha uyu mugabo w'umusekirite ugenda gukamoto none akaba amufatishije. Hari umukobwa ahakazi ko kuneka Natasha nawe yaje abometse ubu ngubu rero ageze aho mama mwaju yari ari nyine ariko umureba ariko narumiwe nzi ko ari njye ndahinge nyine iki kimama uburara bwacyo kiza kukorera hano dore ngurije nguriye agiye kwinjira mu maroki mana yanjye acunga amwije mugiye kuza agatangira gukora ibye mana yanjye akomero n'imvunja. Nibyo uyu Natasha ibi yabivugaga arimo no guseka yumiwe mbega ari bu buryo umugore wa mudama muzebwanwa arimo kubera yafotoye ifoto imwe ahita acaho yarabonye yinjira ntiyarazi rero umugabo bari bwinjira ni munyine yagombaga kuva aho akigendera warimo arahuza amakuru bamwemereye ko ngazamara amezi atandatu atishyura inzu. Nibyo mama mwaju rero yabashije kwinjira muri iyo nzu y'amaroki amagesti ubwo ni hoteli nyine yararimo kuyoborwa na papa Kesi wa mugabo ugenda ku kamoto kamoto kera bari bagaparitse mu gikari cy'ayo maroki ubwo yarari muri icyo cyumba mutegereje nibwo yagiye rero direct yinjiramo mu nyine asanga uwo mupapa yicaye ku gitanda arimo kureba nyine uburyo iki kidamu cy'igishongore kirimo kwinjira. None se wa mugabo kumbu numeze nk'uwihebye urarwaye hano se ko twaje mu byishimo twaje kwiheba mama mwaje ariko ibyo bivugaga asa nk'umuvugiraho ishakoshi yarimo kwiterwa ku meza yo muri icyo cyumba cy'amaroji nyine arangije aramwegera nyine ashaka kugenda amufata mu bwanwa. Ese mama mwaje ibi bintu maze igihe ubimbwira ubundi reka mubase ibi bintu ushaka ko dukora mu mutima wawe urumva ari nta kibazo biguteye kuko ari byo urumva uko ari ukuri. Nibyo uyu mugabo w'umusekirite wo mu gipangu nyine ugenda ku kamoto arimo kwitegereza mama mwaju wamureba gukubona ntacyo bimubwiye ari jo mpamvu nahindi ubwo yabonaga ngo nta birenze yahise akuramo imyenda yaje yambaye asigarana n'utwimbere yahise afata esuwime yaho ku maroki ahita yizirika nyine arayikenyera agaruka ku gitanda nyine aho papa dore yari yicaye papa Kesi. Ese reka nkubaze ubundi wowe ikibazo bigutera ni ikihe? Ibi turimo gukora ni ku bushake bwanjye numvaga nkwiyumvamo nigeze kumva urimo kwikubita kwihanira umugore ngira ngo nanjye nzumva uko biba bimeze ubwo rero ibi ni ibyishimo byanjye ni n'inyungu zawe nawe ni inyungu zawe mama mwaje ibyo yivugaga ariko arimo gutangira gufungura ibifungo by'ishati by'uwo mupapa. None se reka nkubaze ntabwo wamfasha ukanyumva ko ikibazo umuntu wese ahura n'ikibazo tutarenze duca muri ibi byose dukora ibi byose duca inyuma abo twashakanye gusa urumva atari danje ubuse papa mwaju aramutse abimenye urumva byazagenda bite ubwo karitsiye yose ntiyahita ibimenya se umugore wanjye se ntiyabimenye ko mpita muca inyuma ariko agere ko bajije ninde se udafite uwo bashakanye hano mvuna reka nkwereka indi diro urama ku byishimo amezi abiri uzayamara utarishyura hari ikindi ushaka kirenze icyo hari ubundi bufasha urumva narenze aho ngaho niba utabishaka mbwire ntiyambarire nsubire mu rugo kandi nimugoroba amafaranga y'inzu mubi mwayahazanye sinshaka amagambo ngewe. Ibyo rero yabivuze mama mwaju arimo guhaguruka ku gitanda kuri porutemante y'imyenda yari imenetse yari ugaragara arimo kuyimanura ariko ubona yarakaye mbega yarubirishe rupadu rero amafaranga yahembwe agiye akoreshana nabi n'umugore ntababizi ko konti wenda yajegeye yabonaga ko uyu munsi agiye gusewe amafaranga yari afite ari make cyane mbega bitewe nayo bishyura inzu yikanze nawe ahaguruka ku gitanda atinda inyuma aho umuntu yari kumanura imyenda kuri porutemante ahita amuhobera amuturutse inyuma aho rero niho yarimo kwambaraga buranyi ntako hejuru byari buraga ariko wangu wowe ntago ujye utebya se nangirega mbona uburyo ugenda neza ariko urabizi ko uri cyiza cyane nange numvaga ngo ushaka
Ya. Nibyo, papa du uyu nguyu ugenda kukamuto mu gipango yabivugaga amoko yajyana mu bituza muhagaze inyuma ariko bituza bya mama mwacyo. Bati mufata mu bituza yahise atuza. Aho ngo yarafashe kanzu nziza cyane igitenge yaragiye kuyambara mbega. Yambara n'udukanzu tugufata mu gutyo. Mama mwacyo kashakwa wamusuzugura. Ayiwe ni kamugi. Ikanzu yo kanzu yamucitse ubwo yatakaye hasi. Undi yakomeje kumufata amuri inyuma arahindukira. Agihindukira rero nibwo batangiye gusoma gonagura na babare ukagira ngo bagiye umwe umwe agiye kuri umundi mbega barasunikanye bagushanya ku gitanda batangiye gukora rero ibyo ari byabazanye aho ngaho mu maroji nyine muri hoteli shutu neza amatwi nyuma y'umwanya rero nibwo mutako na Kevin umwe bajyanye muri siporo bari bagarutse mu gipango bavuye gukora nyine za tize z'ubwoko bubiri nyine za siporo bari bagiye ndetse mutako yagaragaraga nk'uwananiwe no kugenda ko yarabibonaga ko yananiwe yagakoze kweri muri ayo masaha kandi nibwo Natasha Jolly nawe yari arimo kugaruka muri icyo gipango nyine yewe wagira ngo bari babibwiranye bakubitanye kuri portail hafi bose barimo kwinjira nyine bagaruka mutako yasuhuje Natasha Natasha muca amazi ntiyigeze amusubiza amwikiriza aramwihorera ibyo se mutako byaramurebaga shaka ari umwana wa nyine igipango agifungura portail nyine yahise agenda direct yikoremereza ku nzu yabo impamvu nayindi ariko imico ya mutako Natasha yibazagaho cyane ndetse mu mutima yatangiye kuzanamo akantu ko gufuha nibyo yarabikekaga ngaba babiri izi ntago ari siporo zisanzwe bikururanaho bikururanaho ese Natasha ko mbona urimo kureba cyane wumiwe bite ni amahoro Kevin mupanga y'umushyashya nyine yabajije atyo Natasha ashaka kwinjira iwe nyine muri gituye. Natasha yitegereje Kevin umwanya bamenya ntiyagira icyo amusubiza ari karuma iyamuca amazi ahitagiwe ahita yifungirana. Isakoshe yayinaze mu ntebe zo muri salo aragenda ajya mu cyumba itekera ku gitanda. Yahise akuramo inkweto ze ariko wabonaga afite ibibazo byinshi ari ibintu arimo gutera imibare abitekerezaho. Aba ngaba ntago iba ari byo. Ubuse basigaye bikururanaho bamenyerana cyane bitunguranye gutya kubera iki. Ese reka izi siporo batangiye kuziparana kuva ryari ku buryo bagaruka mu gicuku gutya bagaruka mu gipango ninjoro bwije irenda y'umwana nyiri igipango icyo mbona arashaka gutwara Kevin arashaka kumwigarurira baramubeshya ibi nakuge nabyemera ntibyabaho niyo naba ndi mu nzozi nsinzirishye icyakurikiyeho ngo yakoze icyo bita kwimyoza nyine yari bimwe mu biri mu mutima we urwango yarasigaye afitiye mutako nibyo yakekaga ko uyu mutako ugenda akaraga amabuno nka nyina arimo kwibebeza kuri Kevin ngo azamuhindure sherewe jya mukurikirana ibyo yabyiciye ku gitanda bitekerezaho uwo nk'iminota ingahe abitera imibare yibaza ku bijya mbere yibaza ku byo yabonye ku buryo bijye bagarukana ngo bavuye muri za siporo ariko umutima we ntabwo wabyakiriye nawe ubwo yatangiye kwitekereza avuga ngo ari kubundi bundi mu biki ngenda mfuhiriye insoresore mu gipangu nkande ariko nyuma se umutima ariko urawuzi mujye mubyihorera urukundo keretse rutashe Natasha yahise afata fone ye ahamagara Kevin yahise yumva telefone ye rero yahamagaye mu gihe arimo kwitegura ngo yigire dushe arebyo aruhamagaye avumbura ko ari umuturanyi we nyine wo mu gipangu umukobwa Natasha Jolly nibwo yafashe fone arayitaba rero bimeze bite Natasha icyo ki Natasha ibyo bya barakesha we biretse banza unsobanurire we na mutako kuva ryari mutangira kujyana muri siporo ye icyo kibazo kimubajije ubuno ariko afite ubushake bwinshi n'amatsiko yo kumenya nyine ngo igihe batangire kujya bajyana muri tisi none se reka nkubaze Natasha ubundi ibyo nibibazo nyabaki dutangiye kujya tubazanya ye none se reka nkubaze ntihashize nk'icyumweru se tujyana muri tisi none se ubundi bwibutse kubibaza hari ikibazo kibirimo se oya ngiye kukwizera ntago nakwizera ntago nakwizera ko nta kindi kijya mbere kirenze kuri izo siporo mujyanamo icyo nakakubwiye uriya mukobwa ntago yoroshye wa nyiri igipango kandi ubimenye uriya mukobwa ni indaya mu zindi zose Asoni ehe nakazi kawe aryamana n'abasore benshi hafi ya bosi ikaritse baramunsi nushaka amakuru yo uzazanya gushya burarozi kwitoragura yakana kitonda ku mukipango nakazi kawe niba yatangiye kukwigaho akaba kwikubonga mujyane muri za siporo ibyo ngibyo wica rubisi ah Natasha ariko nawe ubwo si ibyo byose kuri cyurinze kubigeza kuri iyo yose koko ngo kuri iyo yose nyine mutako ngarashaka kwibera fiti amabuno ngo aramuvuna ngarashaka kujya yikorera siporo nawe fresh ubishaka wajyuza tukajya tugenda turi batatu n'abandi bo mu gipango tukajya twigira muri tesi igipango cyose hari ibi ngo tujya kwirukanka njyewe ndeka unjye kunyirukanza sunyirukanza agiye mfite ibi bibazo nirukanka se nasaze icyo nkubwira cy'umutima wanjye ntagutuje ntagutekanye ibi uri kumbwira ndimo ndabyumva ariko ntago ndi kubyizera utazaza kundagira rero ngo muba mwagiye ngo muri za siporo kandi mwagiye gukurikirana ibintu byanyu iyo ngiyo ubikorera mu bwihisho mukaza hano mwijijisha ngo mwabize ibyo yamuvuye muri siporo mwamuvuye mu yandi buriya mukobwa urya amaso ye yabaye urabona ari uko avuye muri siporo urabona umwitegereje utabona ibyo avuye muri nk'umuntu ufite experience nkanjye Natasha ibintu nk'ibyo ntabwo ari sawa rwose ibintu nk'ibyo ntabwo mbikunda ngewe
juba positif ibyo bya negative energy nago mbikunda cyo umuntu te gutyo umva rero ndaje aho ngaho muri ghetto yawe fungura umuryango ndasha ndimo ndiyambura nibyo Natasha atamanjije kumva ibisobanuro uyu Kevin yamuhaga muri ghetto baraturanye ariko yaramuhamagaye kuri phone yarayamubwiye ngaraje muri ghetto ye amagambo ye ngo ntiyarimo kwizera Kevin rero yaratunguwe no kuri mukobwa atangiye ngo kujya mufuhira rero amufuhira ku buryo bugaragara amaso byari bitangiye kumwumiza rero telefone yahise yicomeka ku muriro kuri sharijeri arangije yegera ampuri acomeka umuziki amahipapa atangira gukubita iyo yahise afata isabune yo kujya koga ntaga na yiswime akigera ku muryango yakutse n'umuntu urimo gufungura umuryango we vuba vuba yarakinye igitenge cyonyine Natasha ahita yinjira none se ugiye Natasha nuko yahise amubasa singiye dushe se mvuye muri sport ntago nakubwiye ariko kuki utajya wizera ibintu umubwiye sinari mubwiye ngo ndaje urimo urashaka kunkwepa se nuko Natasha yahise amubwira none se reka nkoze Natasha ndinda gukwepa ngukwepamo ibikijori erega ngiye ntago ndizera n'uyu izo sport zanyu n'uriya mukobwa umuze ugenda ukaraga amabuno ndiriya ni habara rya mu mwagiye mu byo mwagiyemo mukazana mutujijisha Natasha avugaga ibyo ariko ngira ngo ni yarazi karimo gufuha ariko ni ibintu byamugaragaragaho karimo kuvugishwa ibyo byose no gufuha mbega iyo mvugo rero yatumye Kevin abanza guseka cyane aramushinyika ngo amuse cyamubyara aseka arimo kwitegereza uyu mukobwa mu maso ese reka nkabaze bame urimo uranseka niko bimeze urimo uranseka njyewe none se reka nkose urabona ndimo gukina comedy hano ibyo naje kukubwira hano se urabona ari ibintu byo guseka birasekeje cyangwa ese Natasha reka nkubase ubundi uyu munsi ni ibiki byaguteye tipa kongera kamuseka wowe uyu munsi uri kumfuhira sha ukamfuhira kabisa gogo nivire muri sport ngo nuko najyanye na mutako kazi ukamfuhira wowe ah uri muravuga gusa uramuravuga kuko urimo gushaka kudukaramo akazi twese mu gipango ariko njyewe ubundi usanzwe ubikorera ni ngenzi uburyo nagombaga kukugira umwihariko wanjye kuko nzi ibyishimo byanjye nkuramo njyewe rero umutima wanjye niba hari ikinshimisha sinshaka kugisangira n'abandi n'ubonera ko ndi igicucu kuba naje hano ndimo kubikubwira uranyumva neza none se reka nkubaze Natasha ubundi igihe nkoranye sport na mutako ni iki kibazo ubibonamo tuvuganire none nk'abantu bakuru dusasa inzobe ni iki kibazo ubibonamo ra ubundi si byo kari imagination zeka ari byo utekerereza hari ukuri kubirimo uravugisha ukuri wabisubiramo ndavugisha ukuri nyine nabisubiramo eye ngakuramo Yesu imwe kurama ko kayisubiramo ukuramo ngo ukoreho ndebe kutananiwe cyangwa ucheka kundusha kumenya ibi umuki yamaye nka data Natasha yavugaga ibyo bigaragara ko ari serieuse kweri ibyo arimo abirimo neza ariko umubwiza ukuri ngo akuremo ko kayisubiramo ngo amukoreho rebe ko ngafite imbaraga yatananiriwe mu nzira muri izo sport bavuyemo wagira ngo yari yabiketse mbega yewe uyu muzebwa nwe yamuha akazi ko kuzane ku mugore we ngira ngo abisi menya umugore we nawe azaza akamutanga akamuraburisi none umuntu uterye ngo nakwemo isubime ngo arebe reka dukomeze twumve abantu babikurikiranye rero uburyo bafitanye ibintu bimeze nk'ibihango simwubeshye impamvu batabyita gusamba ahubwo bakongeraho na yeye mwese ngo muba mwasambiye hamwe nyine abonye ko uyu mukobwa rero ari serieuse ibyo ari kuvuga birimo neza abona ko kuko agiye kumukuramo ako kayishima akamukontorora akareba yaravuze ngo uyu mukobwa ibyo avuze ahita mvumbura amenye ko tuguve kubigurutsa tipe nka Tawuneri rero nk'umwana wo mu mujyi sitegereza uyu mukobwa Natasha wari uhagaze iruhande rwe ashaka gukoresha ubwenge bw'umurengera kugira ngo uyu mukobwa ataza kunama agatangira kumuvea nyine no kumukontorora ariko sheri shaho ugira ibintu nawe ntazi ubu nguje kumukontorora ko kumeze gutya cyangwa urimo uragira ngo ngushe washaka kuntakazamo urabona udise ntera ibibazo ibyo ariko uyu mupanga w'umushyashya Kevin ibivuze atangiye kumufata ku matayi ahita amwikururira aramukurura uvuga ngo aje ameza cyo bite nuko ntacyo yari yambaye imbere nyine amukurira amufashe ku matayi ahita atangira kumusomagura undi nawe yahise atangira kumuhobera rero ariko njyewe ndeka mbaze ndebe ibyanzanye ndeka ariko ngo nkureke tipe wenye ko niyibeshya gato uyu mukobwa ari umuvumbure nishakaga ko rero bamenya ko avuye kubikora nyine kandi twe turabizi kugura umugashyamba ibyabereye mu gice cy'abanje niba utaracyumvishe byuri mu gice cya mbere haba ari ibintu byinshi mu nkuru zacu kandi birangira dukuyemo amasomo tukamenya n'uko ibintu bikorwa n'ibikenewe n'ibidakenewe nyine ngo tukamenya gukura ibishimwa mu bigawa yego iyo utazi gukura ibishimwa mu bigawa rero hari ibyo utazi rero aha rero tugenda tubinonosora gake gake tukabimenya nyine nawe utwika inzu ngahisha umwotsi ariko nanone umwotsi aba ari cyawuteye igitera aba ari igishirira ugomba kumenya icyateje igishirira kigatwika inzu ni iby'ibi rero umukobwa Natasha rero yahise yibagirwa icyamuzanye acika intege bitewe n'uburyo koboyi yamurushije umujyi nyine ngo ni kamugi atangira kumukorakora yikanze yamuryamye mu bituza undi atangira kumukora mu mitemeri amuca intege nyine
ati peras ibyo rimwe ibyo asa nk'umwongorero utuntu tutavugika mu matwi njyewe kandi nuko Natasha atangiye kuvuga nk'umukobwa uvuga nyine ngo kandi ngo na mama na aho ari ngo kandi ngo na murugo ntaba hari ngo kandi ngo nambe n'ikitenge cyonyine ngo kandi icyo ushaka urakibona kubwira uyu mutipe nyine ngo icyo ashaka arakibona mutipe ati si njyewe ko igihe gishize cyose ngo tubivemo ngo nuse ngo wankubise umutego ndanga nuko nyine uyamubwiye uyu nawe rero yatangiye kuvuga ngo njyewe kandi yibagiwe ko aje ngo kumukontrola nyine yavugaga nk'umuntu urwaye w'indembe kandi mu kanya arimo kumukanga yatangiye kujya yikiriza higima utipe nayo yakomeje ibyo ararimo ariko se ubu nigiye wampaye iki kukimugira imbere nkagucika intege n'ibiki wampaye kuki wende bagabo sinzi kubakarama wowe ko gukarama byananiye ayiwe yikanze yacitse intege rero byatewe n'uko ariko uyu mutipe mu kuko yari yagize ahantu yarenze imipaka nyine yari ameze nk'urimo kumukira igita uyu Natasha yikanga atangiye kuvuga ibintu n'ibitavugwa ibyo bikoze umwanya munini ariko mu gituza ameze nk'urimo kuri gatana ko bombo arangije agaruka ku matwi sinzi utuntu yashaka gusaga nk'umuri ushaka kumwongorera mu matwi umukobwa rero nyuma yaho yari yacitse intege ku buryo wanamubwiye ati Natasha ahaguruka uhagarare reka yari guhagaraga ati kubita hasi bitewe n'ibyo uyu kamugi kevera mukoze nyine akagongo gahemba kandi katarasa njye narumiwe aha uri kumwe na Clement witonda uri inshuti y'akadasoka komenti hasi iyi nkuru imwe bashyushye fire imitima myinshi dukomeze twitumbageza nyine twirebe ibyo mu gipangu kwa Muzesuna ntawaho woroshye mbere guta byumva gutyo n'akana gatoya reka tipe amaze kubona ko uyu mukobwa yari wari mu ntebe yacitse intege yahise amuterura aramujyana amuryamisha ku gitanda umukobwa rero amaze kumenya ibijya mbere igitenge ahise akinaga nk'iriya tipe amukoraho gake ahita amubwira ngo sheri ndashe amufungirana mu cyumba ahita ajya dushe muri dushe na n'iminota itanu y'amazi yagarutse ameze nk'urushinge rwa saa sita ko wari umeze mbega ngo ruriya mu kirere umukobwa ngo wari wagiye sheri ngo mvuye dushe yewe nari kuza se naho ntoze yahise amuhobera rero atanisize n'amavuta nta gutinda umukobwa yahise aryama nyine yanze kugenda bari gukurura mu kiziriko tipe rero yahise afata urutsinga nyine acomeka muri prise umugozi acomeka muri prise kugira ngo acaginge ubwo match yari itangiye rero shutu neza amatwi reka tugaruke ku mukobwa fiye usigaye bikurikirana na Jibril w'umukanishi yagaragaje mu gipangu aje kureba mushuti w'umutako umutako umugoroba niwe wari watetse yasanze umutako arimo gusoza ibya nimugoroba sinzi aho uyu fiye gisabo yari aturutse abana bo mu mujyi usanga na se n'izijoro bakiri mu muhanda nyine ntari biba bifitiye ntari biba birenze ariko burya yari arimo guteka rero amufasha guteka baganira nyine ni inshuti ye cyane bari mu gikoni mbere wose yagiye hehe uyu fiye ni uko yabajije umutako mama samushobora akazi rero akundusha sinzi iyo yagannye ngiye guteka mbategure ku meza nimara kurya mpite niryamira nibagarukana n'umugabo we barye cyangwa babireke ubwo avugaga se na nyina nawe unyumvire ubu ariko yabivuze utako warimo kwari urashyira mu bisuperi nyine yee shana narimba ukumbuye we narinje ngo nkurebeho tu amurebeho kandi aryamana na shiri we Jibril nubwo uyu nawe kuri Jibril asigaye amwiryaho niyo mpamvu nkubwira ko ntawe woroshye urimo hano yee ngenda hari ariko bamburiye hese hari ubwo twimutse nyine urakoze ahubwo nyine umfashije guteka vuba twiganirira narindi bowadi reka duhite twirira hanyuma ubone gutaha twirira se reka njye niririye agatoki kandi narengeye kose iyi miceri yanyu n'inyama ntabyo nshaka njye ntabwo nkunda amafiriti nkunda inyoroshyo niba udashaka ibiryo byacu bireke nari umushungi reka ngo usezere usuhuze shemenge Jibril ariko reka nkubwire fiye njye nibagiwe no kubikubwira uzi ko njye na Jibril tutakirimo guhuza kuva wa munsi twarashwanye njye reka nta n'icyo nshaka kuvugana nawe ye umutako ubwo se wagufashe imyanzuro nk'iyo gute kuko Jibril ari umusore ugira fresheri uwo mwana mwiza ntuzi ko yajyaga azana akamodoka katujyana ahantu hose dushaka akanagura ubwo se kuki wamukoreye ibyo ngibyo niba nta kinyabupfura afite se azakomeza nabanza agihiga ikinyabupfura uzi ko yari asigaye ansuzugura we ambona nk'aho ndi umuntu uciriritse ndi umukobwa uciriritse umutako nuko yavugaga ari kubwira umucuti we fiye atazi uko fiye na Jibril gutya ari nk'urutoki n'impeta none se mutako ko mwari mwaramenyereye guhura inshuro nyinshi ubwo urumva bizavamo mukabishobora ubwo se nturi kumushyira mu bihe bigoye ariko urambaza iki ibyo ntibimurebe niba atazi gukoresha isabune naka yamaye nka data reka ibyo mbihorere abana ntiboroshye ayiwe ngo ari ndayikoresha kandi afite sherise kubera iki reka nkubwize ukuri ngiye mbimenye ko agomba kuyikoresha kubera ko amwanze ngiye mpari ntabwo nabimwemerera namwiherakeye sinarinzi ko ubona mwanze gutyo ni umwana w'abandi urimo uramubabaza we n'ukuntu yadufataga neza bofu yavuze mu bike ariko ibindi byo nk'ibyo yabyibwiraga mu mutima ngo arinda gukoresha ngo isabune se ngo yoga isabune kubera iki ubu kandi mpari ngo namutsirita undi rero yari arimo gutereka ibyo superi ku meza nyine yamanura n'ibiyiko n'amasahani ayubika iyo ba nyina bari burireho
risaramanje. Muri ako kanya rero nibwo phone ya Mutako yaciyemo. Ari byuhamagaye asanga ni Jibril nyine w'umukanishi. Ari nawe bavugagaho. Ese ndukize kirahure icya telefone yereka mushuti we bari bamusuye. Ariko ibyo yabikoraga arimo guseka. Ariko yasekaga mu gasuzuguro nyine ubona aseka yamuciye amazi uhamagaye. Byari ngombwa kuko ari kumwe n'umucuti we yitabye telefone yabo babiri batangira kuganira nyine kuri telefone abo bashu. Ku rukundo rwabo rwinjiyemo gatotsi. Inkonko tsinjiye mu gitpango nyine undi yumvisha ngo ngitandukanire ikosora. Niyo mpamvu asigaca amazi rero uyu mutipe ari shiriwe Jibril. Kandi ubundi yaragendaga kamwirukaho. Jibril umukanishi rero ugira amafresheri icyo yakoraga nta kindi yarimo gusaba imbabazi cyane Mutako amwinginga. Ngo urukundo rwabo ngo bakora ibishoboka rugakomeza. Ariko Mutako yagaragaraga kuko nta n'ikimenyetso nta n'agacuna kamwe kukuza gutanga izo mbabazi bari kumusaba. Nibyo yagaragara nk'udashaka kumva nyine uyu Jibril. Yakoze iki se? Kuko yakubye telefone bigaragaraho ngo karimo kumunaniza gusa muvunisha mu bwonko nta kindi. Ibyo byose rero umucuti we Gisabo uyu Fie yarimo kubyitegereza. Ariko abonaga DC yagize agahinda yumiwe. Ubwo ushagarara baramuteye biramuhagurukanye nibwo yatangiye kwigira ngo arimo aratesha umutwe abantu. Nabanze yumve nange ibyo yankoreraga ariko Mutako ariko ibyo yavugaga bumva bimushimishije cyane ngo arimo aramubabaza nawe. Ngo arimo aramwishyura ngo koma musosi. Aha ibyo nyuse nabyivangamo mu bizira nyoda. Ngereka ngo sezera Imana kurinde. Imana ibe mu byanyu. Mere nagari kumumere hashye. Mere wawe ni igingiye ndamwemera. Ye, ndeka ngo rero mubwize ukuri. Haryo ngo urye inyoroshyamo bintu gusa. Ibiryo byanjye ntiwabyanze ngo nturye amafiriti n'inyama. Nange singuherekeza. Ah, nzarya nzabirya ubutaha uzateka ibyo nshaka nyine. Nibyo Ufie Gisabo yamugusubije gutyo. Asezeranaho na mucuti we Mutako. Ndatena mbwiriro aragenda agendagana kuri portail ariko atarageraho ayibona imbere nkariya yanyuze ku nzu uko muri icyo gipango kwa muzebwa ntwarimo amazu menshi mbega y'abapangaye yatungwe no kumva ijwi ry'umuntu urimo kurira ibyo ari bya bindi byo mu cyumba nyine yarira nk'umuntu urimo ameze nako nk'umuntu urimo kurya ibisheke nyine imisigati yagize agabanya umuvuduko agenda gake arahindukira reba iyo gato iyo nzu nyine uwo muryango iryo jwi ririmo guturukamo yari umukobwa urimo kumvikana ameze nk'aho arimo gushimishwa n'ibyo urimo ngo nibyishimo mbega arimo kwakira ariko nyine kumva ngo bamucanye ho muriro hari abana baba bari ku enjoying rata ubuzima ni bugufi rata uyu Fie nuko yivugishije nange wa makia isa Fie yaramwenyuye akomeza urugendo agana kuri portail ariko yaragabanije umuvuduko nyine yumvishaho gukeye ibindi yumva ngo byamuteze iyo impagarara ahitamo gukomeza sinzi ibyo ari bimuteye akirenga iyo portail yahise afata fone ye ayikura mu ishakoshi yahise ahamagara andi se guhamagara ya Jibril umukanishi amasegonda nkanga Jibril umukanishi yahise yitabye telefone yego mabeta hafu Fie mwiza bite se mbwira Fie warukundo nibiki bijya mbere ndakwihanganishije ahubwo pole ibiganiro byawe na Mutako nabyumvise byose uzi ko mese nkugirije impuhwe we ndaje ndimo ndaza geti wawe nkwiyerekeye Fie nuko yavuze ahita akupiye telefone nyine nibyo ntashaka ko ikiganiro kiba kirekire kuri telefone yegeye imbere gato aho nakamuto urugendo rwe rutangiye agana kwa Jibril nyine nyuma y'amasaha runaka rero ashize umupanga y'umusore nyine kuko muzebwanwa bamenya Kevin yafunguye urugi rwe nibyo nkuko abiziranye n'uyu mukobwa Natasha yagomba kureba epfo na ruguru akara ko namupangaye cyangwa inyoni itamba aho ngaho mu gipangu kwa muzebwanwa nyine arebye abona ni fresh yinjira mu nzu mu kanya gato rero hahise hagaragara uyu Natasha arimo gusohokamo nyine bibera agaragara nyine kenyeye ka kantu yinjiyemo akenyeye konyine kandi yagaragaraga nk'umuntu wananiwe kweri direct yafunguye iwe ntiyagumye muri sora ahise ajya ku gitanda yego ibyo ari byamujyanye ku mupanga y'ikeve mushyashya yari yabyibagiwe yari yadushijwe imbaraga nyine ibijyanye no kubikurikirana yibagiwe ko yarajyanywe no gufuha ashaka kumenya ibijya mbere hagati ya Mutako n'uyu musore nyine wo mu gipango ngo bajyana muri siporo nibyo ashaka kumenya niba hari ibijya mbere cyangwa nyine rero gukeka gusa nibyo ageze ku gitanda rero yikanze ahubwo yishimye ashimishijwe n'ibibaye yicuza ngo impamvu yari yarakariye umusore w'abandi nibwo yabyutse rero agaragara arimo kumanura isume ahikenyera afite na brosa damu kanwa agiye yakenye n'ikindi kintu mu mutwe yateze ikindi kintu nyine kugira ngo amazi atajya mu misatsi yaragiye kugira umubiri we ngo fresh nyine ngo itera tuzi nyuma yo kuva kubikurikirana reka tugaruke kwa Jibril yari iwe muri ghetto yicaye mu ntebe yegamye ubona afite agaterekomande mu ntoki sinzi akantu kari gateretse ku meza ko kunywa akajya asomaho yari yazanye n'injugu yewe inyinshi arimo kureba muvi kuri televiziyo ye yego ni umukanishi ariko agira fureshe nyine yari gato ntago wamenya n'akazi akora ubu ubona ameze nk'umuntu nyine udahura n'ibyuma by'imodoka n'amavuta ngo yirirwe ahangana nabyo mu masarubeti ndetse mu mutwe we wari kumubaza ngo ese shiriwe wa Mutako byifashe bite ntiyari kugusubiza kuko Mutako arimo arakomeza gukaza nyine amaburo amavisi amwereka ko adashaka ko bahura kandi twibye ko ubundi Mutako niwe wangaga kuva muri geto ye ashaka ko ngo bamuhake none yamuburiye umwanya yigize big time
kwibuka wa munsi giye imenaga amazi mwibase nyine undi akamusiga giye mu kazi none guhera umunsi ntibaherukana ahubwo umukobwa yisisika insenda suyo mo baby ubundi twapfuye iki kugeza isaha koko yandakariye bigeza mana yanki se niki cyamuhinduye ko yari umwana mwiza we mbere ko yampaga umwanya mana se wa munsi ko nangiye kukaza mbira ngo tuguma dukomeze tugira icyo twikorera none se no kubera icyo ngubu we ibyo nibyo Jibril yakomezaga kwibaza nyine filime yirebaga ari karadari ubonashaka ko tunahura cyangwa yamaze kubona umuntu nyine umukura mu bwigunge impamvu asasiga ncamaze ibena kakagene tuneza amatwi rero uyu Jibril umukanishi ibyo nibyo yakomezaga kwibaza ariko yarataramenye ukuri hagati y'ibyo arimo gutekereza nyine we yabyibazaga gutyo nyuma y'umwanya rero umuryango wa gato kuri salo hahise afunguka uwo muntu winje ntiyaranakomanse agaragaye Fie Gisabo arimo kumwenyura cyane yewe yabonaga Gisabo winjiye yishimye Fie nyine ndetse ibyatumye na Jibril yishima nyuma y'uko abonye Fie yinjiye we nyine byaraje nko kumukura muri ubwo bwigunge n'ibibazo yari arimo byamubanye urudubi bahise begerana bagaragara bahoberanye naragukumbuye cyane Shiri wanjye naragukumbuye bindenze urugero yumvikanye Fie arimo kuvuga mu ijwi ryo hasi nyine ryo kwibebesa nanjye niwe nitekererezaga gusa ariko nindi bize nshaka kugira ngo navugane na Mutako nyine Mutako rega yanze kongera kumvugisha amaye oh sorry cyane hani nange byivugishaga byambabaje numvishe ari nge birakashe giye uko mbibona wagira ngo arimo arakwihimuraho sinzi ikintu wamukoze ese ubundi wamukoze umutwaye biki aravuga ngo ubu ngubu ngo isewe nuzamenyana nayo cyane ariko yabimenya nibyo Jibril cyumva ibyo Fiera arimo kuvuga yahise aseka nyine ah ibyo nibimureba n'akazi ke yigeho ikimbwanzu shyiraho ireba ubundi se wamburanye iki Fiera yavuze atyo rero bituma Jibril nawe yumva ko ntacyo takashe none se reka nkubaze Fiera ubundi kuje amasaha mabi muri iki gicuku ubu ngubu iwanyura sitahasanga he koko shangi se nyobe ubwenge mugihe nazaga nyine nise mfata fone mpamagara mere namuragiye namubwiye ko uyu munsi nari butahe ndi burare kwa ba Mutako mere siko ntari biryeye mere ntagaje ajye bijya bigira ibintu bya big deal we nugiye ikibazo uyu munsi turararana mwikaya hani nanjye nizere ko rwose ndakubwiza ukuri tugomba gushimisha roho zacu Fie yavugaga ibyo ubona yifite icyizere kidasanzwe mbega nibyo iyi mvugo rero yazanye akayaga mu mutima wa Jibril yumva yicinye icyara yumva ngo biraba ari byiza cyane ngo uyu munsi araba arapfumbase umwana mwiza ngo Gisabo Fie mu cyuti wo Mutako Mutako ari Sheri we nyine none uri kumuca amaso none umwana aje kumwiherakeye ndetse rero kugeza kuri isaha uyu Jibril niyongeye gutekereza ko Mutako ngo yamuciye amazi nyine ngo yamuteye indobo cyo tuneza amatwi mu masaha n'izijoro rero zishyira nka saa 4 na 20 nibwo mama mwaje yarimo kugaruka mu gipango umugore w'umuzee ganwa nyine muzee suna ndetse ayo masaha yose biri kumwe na papa Dura papa Kesia ba umugabo ugenda ku kamoto mu gipango bagiye gukora ibyabo mbeka byatumbagiye ndetse bagomba ngo kubikora nabo bahagaze hejuru niyo mpamvu bari babitaje bajya kure mu maroki ageze muri salo rero yasanze umugabo we muzee suna yararangije kurya yicaye mu ntebe zo muri salo yavuye saramanje yicaranye n'umukobwa we Mutako nyine nawe yari muri salo mandara bimeze bite se ubundi yuturutse amakuru yawe bimeze bite uvuye muzee suna yavuze atyo arimo kwitegereza umudamu we mama mwacyo ese muzee muti hano mwifashe mutera mutarambo zibyose nta mahoro muri uru rugo mama mwaje uyu yabanje guhita baca mu ijambo gutyo bacashatse kumubuza umugabo amuza ngo aturutse muzee suna ariko mu gihe nawe yavugaga ibyo mama mwaje byagaragaraga ko yananiwe haba mu bitekerezo ndetse no ku mubiri ese reka nkubaze sayi niko zarinze muri iri joro kuri umugore w'umugabo uturutse uyu mupapa rero ufite ibintu bya orange mu bwanwa niba ari hina niba ari tentire simbizi nuko yarimo kubwira mama mwajyo umugore w'igishongore w'ikiyobe ufite amatayi kweri ndetse byagaragaraga ko uyu papa mwajyo yarakajwe n'uko umugore we yatinze gutaha Mutako rero iyo abibonye gutya ababyeyi batangiye gutya iyo habaye nk'ikibazo nk'icyo n'abashaka kubaguma iruhande Mutako yahise akaguruka direct mu cyumba cye ajya kwifungiranamo yewe narindi muri gahunda z'abandi badamu ibijyanye n'iby'ibibina n'ibindi nk'ibyo aho twatinze nyine tuba twiganiriza badamu ntubizise ko tugira twinshi nk'uko mama mwagiye ashubije umugabo we ariko navuyeyo nyine tujya kwa mama Kwizera sinzi ngo utuntu twari turi mu rugo rwe twari turimo kuganira utwo tubaso ngo ukorere ibyatumye ntinda nyine ariko wajya utinya Allah wa mugore wajya utinya Imana ariko reka nkubase ibibina by'ijoro sayine n'igice z'ijoro ni ibibina nyabaki wowe muyobozi wabo se nubwo babikira amafaranga se wowe babaraga amafaranga cyangwa bwira n'ibindi nk'ibyo ariko se nkubeshya ikimugabo wanjye nakubwiye ko nabanje mu kibina nkakivamo nkajya kwa mama Kwizera none ndaje ibindi ni iki kuki ubundi utajya wumva uhita wubuvuga ukavuga n'ibindi mama mwajye n'ukwesha usubiza rero mubwiye ko ari aho nturutse nibona atinze twaganiraga ku bya famiye bye bitagenda neza nibyo ngibyo se tu
ibindi ushaka kumenya ni ibiki ko ushaka kuzamenya na kare mururi ikindi urabizi umukuru wanjye we singira akazi kamwe hari abantu mba narahaye n'ibitenge nkabacaho nkabishyuza ye reka nkwihorere so nyamara ukuri nzakumenya nzamenya ukuri ibyo ndabikubwiye wicara ubizi ko nzamenya ukuri wajye ukomeza undagire gusa niba umbeshye niba uvugisha ukuri ibyo byose bizamenyekana ariko mana yanjye wo papa mwajyo reka nkubaze ikibazo ubundi ntukinyizera cyangwa busi naba ndwana n'iki ko nikuriye naba mva njyahandi hano njye kurwana n'ibikira ibyo ko byari kera ukintereta kare ubwo nsaganaga n'abandi bantu bikakubabaza wagiye unyizera unyizera nkuko nanjye nkwizera mugabo wanjye nge ntago nakora ikintu gihabanye n'iby'urugo rwacu n'umunsi n'uyu n'umwe yego nabyumvishe nakubwiye ko kuri kuzamenyekana aha nuko rero umuzebwanwa yavuze ahigima ariko mu mutima ntabwo yari yizeye ibyo umugore wamubwiye reka reka abe namba nibyo uyu mugore ni umukobererazi ubwenge bwinshi amaze kubona ko umugabo we atamwizeye n'ukuntu asoje ikiganiro ahigima yahise amwigera mu kibizo cyo mu ijosi nako cyo mu ijosi yari azi umugabo we intege nke ziherereye yahise abona umugabo we aseka aramwenyura nibwo yahise yizeza umugore we ko ibyo umugore yavugaga ngo ari ukuri nyine iyi noneho se reka nitere utuzi ubundi nzi twirire mugabo wanjye wowe genda wowe gusorye iyo inzara yandiye cyenda gutegereza ndarambirwa nge niririye yebyo nta kibazo noneho mama mwajyu yavuze atyo ahita agenda ajya mu cyumba ndamwita mama mwajyu bafite umukobwa witwa mwajyu abatarumvishe igice cya mbere muzacyumve ariko yarishyingiye nyine bakagira n'undi muhungu wo muri amerika buri w'umutako niwe mwana umwe niwo muri uru rugo yahise ajya mu cyumba rero ni byiza ko yashyizeho ashyira andi masakoshi agira amasakoshi menshi kubi arangije akuramo imyenda yagiye yambaye akenyeye igitenge hejuru azirikamo ibindi bintu mu mutwe kugira ngo amazi atajya mu musatsi yahise asohoka agaragaramo kuvoma amazi ayajyana muri dushe nyine agiye kugera ku muryango wa dushe rero yahise abona umupangaye mushyashya kivi kibaruma nyine arimo kuva muri dushe nawe yaravuye koga yarakinnye agasuyime nyine baritegerezanije buri wese yacagaho akinize nyine muri ako kanya kandi buri bose bari bavuye kubikurikirana nta n'umwe wari ukeneye kwiteza mugenzi we none muri kanya kashize buri wese muri abo babiri se yaba mama mwajyu uyu mupangaye mushyashya buri wese ntiyaravuye kubikurikirana nyine ubitumbagiza nako nibyo turabizi neza uyu mupangaye mushyashya yari kumwe na Natasha hanyuma mama mwajyu yari kumwe na wa mugabo utwara akamoto w'umusekirite wo mu gipangu ngo ni supervisor w'abasekirite bose bari bananiwe rero ntawe washakaga kwiteza mugenzi we nyine nibyo bari bavuyemo bari bameze nk'umukinnyi uvuye mu kibuga amaze gukina umukino w'inyongera minota y'inyongera bamubwira se ngo subira mu kibuga aba yumva yenda kurira nyine yaba hasi byo gukina umupira yagiye dushe yitera amazi yaroga nyuma y'akanya agaragaye yasubiye mu nzu nyine ku bukeye bwaho muzebwanwa yagaragaye yahuye n'aho mukobwa mu gipangu Natasha yahaye akazi ngo amunekere impamvu bahuye rero yagira ngo amenye aka kazi kageze yamuhaye ko kumunekera umugore ayiwe njyewe rero ngiye kukubwiza ukuri ukuri si uko ushaka ibyo ugomba kumenya umugore wawe nta gatushi umugore wawe n'incarutsi nubwo ari akusi kiriya kimero cye gikurura abagabo cyane ngiye naramwiboneye ejo nimugoroba yari yinjiye mu marogi muri guest house nanjye narabibonye ndumirwa urimo uravugisha ukuri nibyo rwose pe none se reka nkubaze uwo mugabo winjiranye mu marogi n'indi kariwe nshaka kumenya ibyari mu masangahe rero nkubwije ukuri uwo mugabo gisi nigeze mubona ntabwo namumenye ariko umaze kubona ko umugore wawe yafunguye akinjira mu marogi bakamwakira sinashatse kumenya umugabo bari kumwe wowe wari wambwiye ngo nkumenyere umugore wawe niba guca inyuma dore ngiyi ni foto turebe yamaye nka data ariko uko bigaragara nibyo koko uko bigaragara umugore wawe hari umugabo yaragiye guhura nawe muri aya marogi bari kureba iyo foto yajya ko ngiye gusaza nsibye ngewe suna iki ni igisibo mama mwajyu ntaramushaka nakurebye ko reka mbyihore sinkubwira amateka ye ariko nyuma yarahindutse aratuza cyane none ubu rero ndabona muri iyi minsi yarongeye yarasaze sinibuje ko ariwe tumaranye igihe yari yaratuje wagira ngo afite ipepo aha nuko bimeze rero umukuru urimo wansabye ndimo ndagenda nyaguha uzi ko yarayagarutse saa yine n'igice nijoro mu rugo ariko uzebwanwa rero umuntu ari mu bibazo nyine atangira kuvuga ibibazo bye disi yarimo gusobanurira uyu mukobwa Natasha amubwira ko umugore we ngo yaratinze gutaha njye narayimbiketse narayinyitse ko hano yavuye yaraturutse hatari salama ntabwo byari byo yaraturutse ahantu hatari mu byiza bigaragara ko yaraje yavuye mu mabi yaje ashatse kunsobanurira nsobanurira ibyavuye najya hembishya njye ndicishikira ndamwihorera sinashakaga ko amenya hakiri kare ko natangiye kumushyiraho ingenza ni ikizami pe umva rero hari ikintu kimwe ngo ushakaho wowe ukomeza umwigeho umukurikirane ntagomba kumenya ko urimo kumuneka urabyumva
umunsi uri wose uzamubona ari kumwe n'umugabo uzahita umenyesha, uzahita umbwira ngera aho ngaho ninda magira, uzahita wigendera hakiri kare kugira ngo ntamenye aho nakuye amakuru. Urabyumva? Wenda nzabone n'andi makuru nyuma yaho. Ndakwinginze wowe uri nk'umukobwa wanjye, wallahi wowe uzabimenyesha hakiri kare. Nubona n'agacu agacu uburyo kaje n'imvura ibiri busi, nta kibazo muzingihe nzahita nkubwira. Natasha Jolie yavuze atyo arimo kwitegereza Muzesuna, ndetse Muzesuna gisomorebaga mu maso ukabona yababajwe n'imico mibi y'umudamu we mama mwacyo. Tuneze amatwi rero, uyu munsi Mutako nta kazi kuri ko kose yari afite ko kuba yakora iwabo mu rugo. Ubwo rero Mutako yiteguye hakiri kare, aho yagomba kujya kwa mucuti we iwabo wa Fiye ngo abe ariho yirirwa birirwa biganirira. Mu nzira rero yafashe fone ahamagara mucuti we Gisabo, ariko telefone ya Fiye ntabwo yacagamo. Yaragiye rero agira iwabo mu rugo asanga mama wa Fiye arimo aramesa. Yaramusuhuje nyuma yo kuhagira batangira utuganiro duto duto. None se reka nkubaze Mutako, mugenzi wawe ngo umusize hehe? Inde mami, uwungu wagira ngo imbwa zamurika se munsi y'ibirenge mushuti wawe Fiye, si mwe abakobwa mwe? Ubundi ntimujye mwicara hamwe? Ejo yaravuze ngo azaza arari iwanyu, mbonye arimo kubitsimbaro cyane ndamwemerera ngo azaharare. None uraje uje umusize iyo, none se umusize iwanyu? Uwo mama rero, mama wa Gisabo nyine mama wa Fiye yavuze atyo, bituma Mutako yumirwa. Yaraguye mu kantu yumvishe mama wa Fiye nyine mu kumuhata ibyo bibazo ngo mushuti wawe ngo umusize ko yari yaje kurara iwanyu. Ndetse Mutako nta makuru yari afite yose ya Fiye, none ngo Fiye ntiyaraye iwabo? Ariko utabyumva gutyo, ubundi ni inshuti magara Mutako na Fiye nyine. Uko rero ari inshuti cyane, yagombaga kwikorera umusaraba nyine mu mutwaro nyine yari amukoresha. Ye nari nzi ko yahise agaruka hano yavuye mu masaha ine mu rugo ambwira ngo aratashye, ketse nibwo yahuye niwe n'abandi bantu wenda bakajya mu tundi tuntu, ntubizi si iby'abajene ukuntu tuba twemereye. Tugira rwinshi abona yagiye nko mu mujyi, numvaga avuga ko ngo hari igishati kigezweho ashaka kugura. Mutako yavuze atyo ubona mu maso y'umumirije, mbega hari abana bo mu mujyi baba bazi kubeshya kubyo kubeshya, ntumenye ko ariko kubeshya. Hehe, none ntaragira hano? Ibyo ugomba kumenya, umushuti wa buriya ni umunebwe cyane, buriya aba yaturutse kugira ngo adakora akazi ko mu rugo. Uriya mukobwa ndamwizeye ni njye wamwibyariye. Ikabona bikigiye mwabaye muti, ubwo isaha agarukireyo yose akazi ke kari hahandi karamutegereje. Nabira bisafura bimaze iminsi biri mu gikoni azaza byose. Mama wa Fiye yaravuze atyo, Mutako byatumye ahita aseka nyine. Yumvisha amabanga ya Fiye Gisabo burya ngo ni umunebwe, ngo aba yaturutse imirimo yo mu rugo. Ye mama nta kibazo, ariko njye nabana namufasha akazi ke. Izo safuriya ziri ngo nzikobe, urampaye amasahani nyoze, niba ari n'akandi kazi wakama nacyo nkakamufasha. Nibyo Mutako yavuga gatyo arimo kwinjira mu cyumba cya Fiye agiye gufata igitenge. Isakura mu mutwe yari yambaye amashitirembega amashitempe ngo atayanduza, hejuru yambara umupira wa Fiye atangira kujya kubafasha ako kazi nyine, mu gihe yari ategereje mucuti we. Aha yamandeya zirakwera, najya nseka ubu yaraye hiyunguyura ko yabeshye nyina senga arara iwacu, ubu yagiye kurarayo. Nibyo Mutako yibazaga ibyo atazi impamvu mucuti we Fiye yasize iwabo avuga ngo yagiye kurara iwabo Mutako kandi atariho yaraye nyine. Nawe wabyibaza nshuti neza amatwi, ari umucuti wawe nyine Fiye, niwe wabyibaza se? Abakobwa mujye mutubwira murimo hano muri comment uko babyifashe. Mutako se ugira ngo aho yarari ikirere yarashyaga ntiyara nta mpungenge na nke yari afite? Ndakubwiza ukuri, Mutako yari yashimishwa n'uko ari muri geto ya Jibril ijoro ryose. Ndetse Gisabo ubu yagaragaraga ari muri geto ya Jibril. Jibril yari yamusize yagiye jobo asiga undi geto yiryamiyemo, kuko bari baraye babikurikirana. Saa saba zibura z'amanywa nibwo yabyutse mu gitanda cya Jibril muri geto. Nibwo impamvu yumvaga abana hanze muri icyo gipangu Jibril abamo umukanishi barimo gukina nyine, banamo muri icyo gipangu. Ubwo yegereye foni ye arayicana, impamvu rero yari yijimije, ariko yari yanze ko nijoro ari umuntu wamustresa murubarogoya ngo arabahamagara, kandi yagiye kwisubirira Jibril w'umukanishi. Ariko Jibril ngo agira fresheri nyine, baramukunda cyane rero aba bebi. Ibyo rero nibyo byari byatumye azimya iyo telefone, ntiyashakaga kidobya. Agica niyo fone, mesaje nk'eshanu zahise zinjiramo ziturutse kwa mucuti w'Mutako. Mutako yamubazaga aho aherereye, izindi mesaje zaramubwiraga wenda ngo ngeze iwanyu ngo nasanze udahari. Mana yanjye, ubu se yagiye mu rugo? Ubu ntiyagiye kundaburiza mana? Ubu ntiyagiye kuneza abantu? Ubu ntiyagiye kuneza abiduniya? Uyu Fiye rero yibazaga ibyo agize impungenge nyuma yo kumenya ko Mutako mucuti we yageze iwabo nyine. Ikindi cyamuryaga mu mutwe yumvaga ari impungenge ntiyari yamumenyesheje ko ataraye iwabo. Yabeshyuwe ko ari bujye kurara kwa mucuti we, none mucuti we yageze iwabo. Ariko yari kumubwira ari ko bujye kurara gutya, siko yari ari kujya kurara kwa sheri we. Yarimo umupresanse ho Jibril, Jibril agikunana na Mutako, none akaba asigaye ajya kurarana na Jibril, kandi Mutako ntabizi nyine. Ubwo se urumva yari kumubwira ko ariho ari bujye kurara? Akiri mu gutera iyo mibare rero yagiye kubona abona telefone irahamagaye, uwari uhamagaye yari Mutako.
telefone yari itegereje ni mucuti we ariko ntiyahise yitaho yarimo gutera imibare y'uburyo ibyo ari bumusobanurire nibyo yamubeshya bibaye ngombwa yabuze icyo abeshya nibwo yafashe iyo telefone yaramubwira ngo sorry ngo sorry si wandayiwe waraye uziko ntari nzi kutaraye iwanyu kunari nakajibwe rero usezera iwanyu urababwira ngo urarare iwacu arangije ntiwambwira ibwo si umbwira nageze hano mama wa Matibaso uziko wabuze gatuna ningiye kwivamo nkaba navuga ko utaraye mu rugo ariko nakuvugiye da uyu mvugo rero ya mutako yatumye ifiye yumva atuje bitewe nuko yaramubwiye ko yamuvugiye baba bazi kubeshya nyine abana nk'aba n'abakoboyi n'abatawuneri kweri abangabo nyine babavamo abagore iyo abagore baze gushyiraho umugabo akajya ku murongo aha ariko ngira ikankubwira umushumo shosti ngiye navuye mu rugo iwacu nzi ko nje kurara iwanyu ubwo rero tizo yahise ampamagara nyine naraye kwa tizo nawe ubwo se byo genze bite ntihoro warambwiye ko tizo mwatandukanye aha mutako byo byihora keretse ubushagara butaguteye nikanze narayiwe nibyo gisaba yabishye gutyo mutako utakumvikanye arimo gusekera hejuru kuri telefone mbega abwanutse aseke hejuru baraseka ukagira ngo ni nk'umwenda ucitse mbega cyangwa bagaseka ukagira ngo ni imashini idota aha akazi kose nakagufasha jane iwanyu mu rugo mama akazi yari akakurikiye ndumva nananani bahuka wari kugakora ukabyumva neza mama waje ko ngo wagiye uhunza akazi nkunga akazi ko nari maze igihe ndumva nifitiye ubushake shawa kose akoze ndakoze na chocolate ngiye kwiryamira hano gake ubundi nibwo ndi buhafi ariko ubundi bwa mukobwa ufite gahunda yo gutaho kagaruka iwanyu ndaza yewe ndabanza ye ntarebe mutako yavuze atyo bakopiye telefone fiye rero yari iruhukije amaze kubona ko ntacyangiritse ibintu byose ari sawa sorry mutako wihangane disi wihangane ntari biryanje nawe ubu se ngo urakeka ko ndi kwatizo barakubeshye ndi kwashiri wa Jibril ndimo ndamuhata care hafi ya zose ndimo ndazimuhata neza pe wowe ntiwamwimye ukamukaruma reka mbigufashemo reka nkufashe nanjye wamfashije imirimo yo mu rugo nibyo fiye yavuze atyo gisabo arahabyuka arahaguruka ajya gutegura amazi yo kujya koga muri dushe uwo munsi rero umupanga yo kamuze bwanwa mushyashya yari hanze agaragaramo kumesa amwe mu maboro ye amashitire nyine hari umumama wundi w'umupanga yo muri iki gipangu yarashe aziruhande rwe mwiriwe mute muturanye uwo mumama yashuje gutyo ubona acishije make yemize neza sister wanjye bitese ni sawa ese igihe wazaga niba yari akubwiye ibyo gukora amasuku hano mu gipangura niba rero nta muntu wo kugukora amasuku ubwo ngubwo uratanga amafaranga babigufashe ubwo ngubwo nugerwaho nyine ni wowe nk'aho uri wagiye kugerwaho bazajya bagukora ayo masuku umwe muri dushe na toilette no hanze n'ibiki byose mpamvu mbikubwiye nuko ari wewe ejo niwe uzakurikira iminsi yawe yagize ariko hari abantu hano mu gipango nk'abari abakobwa batajya ku kazi nka bitatu cyangwa bitanu bakaba bagukorera icyumweru cyose uwo mumere nuko yabwiye nyine uyu mupangayi ngo ni Kevin uwo basigaye bita kibaruma abana bakobwa bo mu gipango ye nacyo sisita wanjye nabyumvishe ubu ndi mu masuku nyine ndaza kukumenyesha ndaza ngo nyagupfumbatize ntaribi ninjya kuri momo mama yaramwemereye gutyo arakata agendaga ntiwe ariko uyu mupanga mushyashya wamuterwa imara ari kureba ngo tumise inkoto ngo tuba ari sawa cyane ngo afite itaye ngo yutumise imaneke nyine ngo abatwaje nde nibyibwiraga mu mutwe yarangije kumesa ariko kwanika ajya kumena ayo mazi muri ayo masaha rero nibwo mutako yagarukaga mu gipangu nibwo yasanganye rakarete rero umupanga ayo mushyashya ngo ni Kevin arimo gusunika amazi Kevin mutako yavuze atyo yumiwe nyine Kevin yumvise ibyo rero yumvugo y'uwo mukobwa nibwo yahindukiye areba umukobwa wari uje amwegera none se n'amarakire turi mu biki meze bunga ejo ngo ningenze atangira amasuku nagira ngo maze nsunika aya mazi nyine wenda nijo nzakomerezaho reka reka ko n'akazi k'abakobwa reka reka nzabigufasha zo niyo rakirete hano none se reka nkubaze mutako ubwo mama wawe nabyo ushaka kubyinjiramo akakubaza impamvu umfasha uzamusobanurira iki nimubwira se ko ampaye ibiceri byuko ari ibintu bizwi hano mu gipangu azambwira ngo ayo mafaranga arihe nzavuga ko ampaye amafaranga kugira ngo mbigufashemo gusa urumva ari ikibazo kizaba gihari mutako yavuze atyo ndetse akabivuga yifitiye icyizere ayo ndetse ayo magambo yashimishije uyu mupanga ye mushyashya kweri yabonye ko mutako burya afite umuco mutako ngo akunda gukora yamuhereje iyo rakerete n'umukubuzo uri aho hafi mutako ngo yari agiye kubikora agakora no muri tuwarete nibyo babyemeranijeho mutako yinjiye mu nzu kugira ngo ahindure amasitire agira amasitire menshi kweri nibwo rero uyu mutipe mupanga ye mushyashya Kevin yasubiye muri geto ye muri saro aryama mu ntebe zo muri saro yarimo kumwenyura abona ko uyu mukobwa ngo ari umwana mwiza ngo yifate bone yahamanuka ngo agiye kubimufashamo ibyo by'amasuku ngo ni stress kweri kandi nta mafaranga menshi aba yifitiye nibyo nta mwitangize ngo akazi kose k'amasuku kamurebaga niba uzagakora nta zindi mpungenge yari afite rero yahise ahaguruka ajya gucana music ampuri yatangiye kumvikana iri guhinda mu gipangu nimugoroba nk'ibisanzwe rero tize zo kujya kwiruka zagombaga gukomeza kuri Kevin bamenya hamwe na mutako
Natasha we yarimo guteka agasoka hanze kongera kwinjira yahise abitegereza abona ba babiri barimo barasohoka igipango bambaye imyenda ya siporo ndetse mutaka mabonu yaziritse kweri yambaye utuntu tudukora nibyo mu mutima ntiyafushye nka yuko umwe yafushye mbere buka ko cyaje agiye kubikurikiranya na nyine yakekanga bamusobanuriye neza akagubwa neza ubwo yabonaga ko bagenga muri tize nakazi kabo byo birabareba umvaga nta kindi kibyishye nyuma nyine ubwo bari baje bagiye muri siporo ubwo yakomeje guteka ari mu idirishya rero nibwo yarungurutse bona wa mumama yabwiye kuneka namuze bwanwa ari inyuma ari mu kuri telefone undamurebera mu idirishya ubwo yakomeje guteka ariko mu gihe yatekaga arebye mu idirishya arunguruka gake gake nibwo agiye kubona bona wa mumama mama mwajyo arimo aracomoka agenda ahundi umuntu wari uhari mama mwajyo rero asa nk'ubibira sizi ibyo arimo Natasha amwitegereza ariko akikinga kugira ngo mama mwajyo tabona ko bari kumwitegereza nyine twibuke ko uyu mukobwa ashinzwe kumuneka wa mama bigaragara ko yararimo kuvuya mu gipangu ko nta muntu umubona ntaki nyuma y'iminota nk'itatu cyangwa ine imbere porte yahise ifungurwa hagaragaye umutipe uri mu kigero nk'icya Kevin wa musore wahimukiye umutipe yinjiye mu gipangu umutipe w'iniga nyine warambaye ibintu by'amapoketi gero umutipe umeze nk'umuhanzi nyine araza arinjira agaragaye yinjiye mu nzu kwa muze bwana muzisuna wa musore amaze kwinjira Natasha nibwo yavumbuye amenye impamvu uyu mama mwajyo yararimo kurunguruka veya ibyari bitewe n'uko ari umushyitsi ugiye kwinjira n'umuryango yari yawusize awurangaje bisobanukiwe ko rero mu bubire bwinshi nyine nk'umuntu w'umukoboyi uyu mama mwajyo yararimo kwinjiza uyu musore kwaje mu rugo rwe mu nzu kugira ngo hatagira umuntu wo mu gipangu wimenya ko ari umusore wahinjiye yari umusore mbega umeze nk'umuhanzi ukuntu ariko umurebye inyuma nyine imyambarire ye mana yanjye ibi byo ni indengakamere ndumiwe uzi kwimumama iyi myanda yayizana no mu nzu y'umugabo we we aragenze ndabona nari nzi ko nigenje njyewe Natasha Jolie wacu ni mu ruhango njyewe ntago nabyigumanira yavuze atyo ahita aterura isafuriya y'imboga zitanahiye ahita azimya na gaz imboga zitereka ku ruhande atarangije guteka yavuye mu gikoni vuba vuba agana mu cyumba gufata fone ye agenda direct iyo asa nk'ugenda gake gake agana ku nzu ya nyiri igipangu nyine kwa muze bwanwa buri kanya kandi yarebaga mu bapangaye baho ngaho nta mupangaye n'umwe nyine wari wavumbuye birimo kujya mbere ku mama mwajyo yinjije nyine umukobwa ushimeze nk'umuhanzi uzi ko yagiye gake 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 abonye ko muri salo nta muntu urimo yinjira mu nzu y'abandi akinjira yagiye kumva yumva amajwi y'abantu bameze nk'abari kurya imisigati ibisheke yabumviraga bageze mu cyumba niba bari mu cyumba cy'abashyitsi simbisi yafashe telefoni ahita ajya ha video atangira kurekodinga ariko yari yakuyemo inkweto kugira ngo bitaza kumvikana kugira ngo batamwumva mama mwajyo yari mu cyumba cy'abashyitsi iyo bagiye nko kubasura nshuti neza amatwi bakuraza nyine muri icyo cyumba cy'abashyitsi kwa muzesuna mama mwajyo rero aho ni muri icyo cyumba niho yari yabonye hari ubwisanzure aho yakorera iyo myanda ye bitewe n'uko icyo cyumba nta bantu bakinjiramo cyane yahitamo isha uwo muhanzi no munsi y'igitanda nyine uwo musore wambara nk'abahanzi ndetse yari umusore muto muto yari yamwinjije muri icyo cyumba cy'abashyitsi ndetse kibabaje uwabonaga ngo babikoraga vuba vuba bameze nk'abari babipanze cyane kuri telefone mbega byabashyuhanye no gufunga umuryango w'icyo cyumba uhari warimo akenge ubona batawufunze uwo mwanya wari urimo rero niwe yashyizeho kamera ya telefone bari nini isa akazeru kayo atangira kurekodinga yari video yerekana byose ukuntu barimo kubikurikirana ndetse yari yifashe ku munwa yumiwe kuko kamera yabyerekanaga muri tabula screen ye ibyo barimo akanazuminga gutya yari nk'aba mugore nyine wo mu ruhango ntumuzi se wari umucuruzi ngo alimentation video rero y'iminota ine yari imuhagije kugira ngo abone ibimenyetso bizatuma amara amezi atandatu atishyura inzu ndetse yari azi ko ubwo ari uwo hamya azaha muzesuna wabimwohereje akamutuma ni wamuhaye ako kazi nyine gake gake nk'uko yinjiye muri iyo nzu niko yayisohotsemo agenda yomboka abandi byari byabaryohanye yari asohotse vuba vuba nyine iyo minota ine yari imuhagije kugira ngo bataza kuba banasoza gahunda zabo iyo modoka batwaraga igezeyo wenda bakaba baparika bakamubona mbega ikimama cy'igicucu iki no kugisuhuza sinzongera no kugisuhuza two kumusuhuza ari umwe kwisuzuguza abasore nk'abariya bigize nk'abasani aba basutse ibituta bigize abarasta nubwo kujya gukurira imyenda koko iwawe mu rugo rw'umugabo sha uraho n'igicuca nenzeho mbega ikigore uzi ko atanagira n'ubwoba uretse n'ubwoba nta n'ikimwaro nta n'isoni kwari abandi ba mama bafite ubwenge bwagira ngo amaburo yarafungutse ibi rero Natasha bivugaga mu marangamutima menshi yabona nawe bamurinzeho ngo nawe ni ikirara ariko abonye w'umurusha uburara uwo ari ku rwego rwa gatatu ngo uriya ari ku rwego rwa mbere yavumiraga kugahera buri bikorwa byose by'uwo mama avuga ngo ntazongera no kumusuhuza ngo no kwitera imyaku umuntu ukuze kuriya ungana na batantini be yarongeye acana gaze atereka isafuriya ye yakomeza kwikarangiriza imboga yari amaze kubona igishoro kizatuma amara amezi atandatu atishyura inzu
muri telefone y'ibimenyetso bifatika. Mu gihe rero imboga zari zitangiye kongera gufata agashyuye ku umuriro, yarongeye atera telefone areba aho yarekodingiye, arakanda nyine ndetse n'amajwi y'umumama. Amajwi y'umuntu ry'ibishike nyine avugira hejuru, yafashe ku gitanda yagikomeje. Uwo musore umuhanzi ngo yarimo kumucana mu umuriro, uwo umuriro ntacyo yitayeho. Ndetse nayo majwi y'ikibuga cy'umubashi yarumvikanaga y'igitanda. Umuhanzi nawe yayisize insinda. Uwo musore nyine natashe arimo kubireba rero, yakomeje kuzunguza umutwe yumiwe, yimyoza yiciraguraho bitewe n'ibyo yabonaga muri iyo kamera, ibyo bintu ya rekodinze. Yumvaga yahita ahamagara muzehe bwanwa kugira ngo aze vuba vuba arebe imyanda y'umugore we ayo mabi nyine akora. Ariko yaravuze ngo ashobora kuba natinze kumuhamagara, ahubwo nzamwereka ino video. Aravuga ngo nagaruka ndaza kumwereka ino video arebe ibyo yantumye yashakaga kumenya amabi y'umugore we. Ngo umugore ni inkozi y'ibibi nyine, uyu mama mwacyo. Ariko mama mwacyo ni igishongore nyine muhuye, ararenze mbega n'amavuta bayisize ukuntu abahumura neza cyane. Inshuti neza mutwe rero ndagutumye mu gice kizakurikira, kizabara igice cya gatandatu. Iyo nguracu tukomeza kuyitumbagiza mu nguru yacu nziza abapangayi baruguru. Uri inshuti y'akadasoka, uri kumwe na Clement Witonda na mu nguru z'urukundo mix. Ukomeze kubwira neza mu buryo bwose byose, ugira ubwenge bwinshi, uha uronke imvura y'umugisha ikomeze yohera ibyawe. Love you so much, peace and love, peace out.